Jesus comes back again. It's still the time of grace. Iki kiracyari igihe cy'ubuntu. Your redemption is drawing near. Gucungurwa kwawe kuregereje. To you, the Lamb of God, be the glory. Ishimwe ribe iry'umwana w'intama. Your work is accomplished. Igikorwa wakoze waragisoje. Our guilt and sin. Wishyizeho ibyaha byacu no gukiranirwa kwacu. Of priests and kings. Kandi wowe uri umutambyi waduhinduye abatambyi n'abami. Nta rindi zina riri ku isi nk'iryo. Nta zina ku isi rimeze nk'izina ryawe. Wowe mwana w'intama w'Imana uhabwe ishimwe. Ni wowe witanze nk'igitambo. Watubohoye ku byaha no gukiranirwa. Waduhinduye ubwoko bw'abami n'abatambyi. Salvation is here for you. Agakiza karahari rwose ku bwawe. Agakiza karahari ku bwawe. Ngwino ugashyikire rwose Karuvali. To you, the Lamb of God, be the glory.
wowe mwana w'intama w'Imana uhabwe ishimwe witanze nk'igitambo ku bwacu watubohoye ingoyi y'ibyaha no gukiranirwa. waduhinduye ubwoko bw'abami n'abatambyi. nta rindi zina ririho mu isi, nta zina rimeze nk'iryawe. I greet you all very warmly in the precious name of our beloved Lord. ndabaramukije mwese n'urukumbuzi rwinshi mu izina ry'umwami umukunzi wacu umwami Yesu Kristo. mbega amahirwe yuko dushobora kumvira ijambo ryera kandi ry'igiciro, tukaribamo ndetse tukarigenderamo, tukabasha kubona ibyo umwami wacu yasezeranyije. twese turabizi, turabizi biturutse mu makuru twumva ibiri kuba muri iyi si by'umwihariko muri ibi byumweru 4 bitambutse. Everything must go around God. ibintu byose bishobora kuba hano hirya no hino mu isi, kandi rwose turi ku iherezo ry'igihe cy'ubuntu, kandi tuzi ko hari ibintu bikomeye cyane bigomba kubaho muri iyi si, kandi twari twarabibwiwe mbere mu byanditswe byera. The many greetings. ariko by'umwihariko intashyo za mbere yaba ari izo kuri telefone cyangwa binyuriye no ku ma-email. We are joined with all brothers and sisters. Twifatanyije na bene data bose n'abashiki bacu bari mu isi yose, abari mu isi yose, through the bond of divine love. kandi duhujwe n'urukundo rw'Imana. ese si byiza? mbega uburyo dukwiye kuba abantu bashima Imana cyane cyane ndetse no kubwo ubu bushobozi, ntabwo ari mu rurimi rumwe gusa, ahubwo mu ndimi nyinshi zitandukanye. iri jambo ry'igiciro kandi ryera ribasha kuvugwamo, ndetse n'ubutumwa bw'Imana bukabasha gutangwa. ndetse by'umwihariko n'uyu munsi turabifuriza mwese cyane cyane abasobanura, bivuye ku mutima tubifurije umugisha uturuka ku Mana, kandi cyane cyane by'umwihariko abagira ubuntu n'Imana, bashobora no kwizera nabo ubwabo, nk'uko ibyanditswe nabyo bivuga yuko uyu munsi ndifuza kuramutsa by'umwihariko mwene data Tati uri i Buruseli. yampamagaye arambwira ati, mwene data Frank, we have bought 726 equipments. yarambwira ati, twaguze ibikoresho 726 tubitanga mu isi yose, kandi ibi bikoresho ubu ngubu birimo birakora noneho, kugira ngo abantu bose babashe kumva, babashe no gushyikira iby'ijambo ry'Imana rivuga. iyo mbitekereje mu myaka 20 itambutse cyangwa mu myaka 10 itambutse, ntabwo icyo gihe byari gushoboka nk'uko bimeze uyu munsi. kandi murabona ko tudashobora kongera kubona amateraniro y'abantu bose, kandi ibyo ngibyo ni mu isi yose.
every government, muri every higher power is ordained mu by Baroma God. igice cya 13 buri leta yose ifite ubushobozi yafashe n'ibyemezo. Leta zose zafashe ibyemezo kandi bigomba kubahwa. Nanone kandi reka mbivuge, turashima Imana cyane, turashima Imana kubw'ibyo yuko mu isi yose abari mu isi yose bashobora kumva ndetse bagafatanya natwe kuri uyu mwanya. Bakundwa bene data na bashiki bacu, ndifuza kuvuga nanone how precious it is uburyo ari iby'igiciro gikomeye that we in this time yuko twebwe muri uyu mwanya found grace twagira ubuntu imbere y'Imana, twagira ubuntu ku Mana, and with the promise kandi hamwe n'amasezerano which God has given, amasezerano ay'Imana yatanze, which is fulfilled before the return of Jesus Christ, arimo gusohora mbere yo kugaruka k'Umwami Yesu Kristo, acquainted kandi tukaba twarahawe ayo masezerano. Ndashaka ko tubitekerezaho. Ubwo mwene data Branham ubwo yavugaga ku itariki 12 z'ukwa gatandatu muri 1958 i Texas, akambwira ati genda uhunike ibyo kurya, fata amakasete makeya uyajyane ariho ubutumwa. Habanje kubaho gushyirwa ibibwiriza ku makasete, noneho ampa amakasete ndayatwara. Ndata Branham yarambwiye muri 58 yatware kandi amakasete narayatwaye. Ibibwiriza byose muri Ndata Branham yabwirije ont été enregistrés sur 18 bandes. Rwose byashyizwe ku makasete 18, kandi icyo gihe uhereye icyo gihe bibwiriza byose nagiye mbyohererezwa. Kandi na buri wese ushobora gusura ibiro byanjye ashobora kubona iki cyumba cyegeranye n'ibiro byanjye, akabona ama etageri arimo amakasete nagiye nohererezwa. Ushobora kwibuka ubwo mwene data wo muri Amerika yazaga kunsura, maze aratangara abura icyo yavuga. Noneho aravuga ati, mwene data Frank, nta mwene data wundi kuri iyi si ufite nk'ibyo ufite hano. Mbwira icyo nakwishyura kugira ngo nanjye mbone aya makasete. Noneho ndamubwira nti, mwene data, oya, ntabwo byishyurwa, ni kubw'ubuntu, kandi Imana yakoze ku buryo ibintu byose bikorwa neza kugira ngo ibibwiriza bibashe gushyirwa ku makasete maze bibashe kunyohererezwa. Kandi uhereye ku itangira hamwe n'ubukozi n'ijambo hamwe n'amasezerano, ndetse hamwe n'ibyo Umwami yateguriye iki gihe yuko mbasha kubimenya. Kandi nanone ndashaka kuvuga bene data bakundwa bashiki bacu yuko niba ari uko ibi bimeze, ku buryo uyu bungu tudashobora kubona amateraniro manini tugaterana rwose, icyangombwa tuzi ko aho 2 cyangwa 3 bateraniye Umwami aba hari. Rwose Umwami wacu ashobora rwose gutanga ijambo rye nk'uko yaritanze no ku munsi w'ejo, nk'uko ejo nabivuze. Durant toutes ces années passées dans tous les peuples, muri iyi myaka yose tambutse nabashije gutwara ubutumwa bw'Imana, ijambo ry'Imana mu moko menshi, mu moko yose. None igihe kirageze aho bene data bose n'amatorero yose
na buri gatsiko kose. Quand le temps de nouveau sera là, pour se rassembler. Ubwo igihe kizongera kuboneka, hazongera kubaho amateraniro abantu bongere kumva ijambo ry'Imana. Et nous avons compris kandi twasobanukiwe ko ce qui se passe dans ce temps. ibiri kubaho muri iki gihe Qu'est-ce qui a été dit à Frère Branham? ese mwene data Branham yabwiwe ngo iki? Il avait emmagasiné la nourriture. yari yarahunitse ibyo kurya. Et c'est peut-être raison que kandi iyo niyo mpamvu directement au commencement, kwitangira rwose, alors qu'il avait prêché le 7e sceau, il disait, ubwo yabwirizaga ikimenyetso cya karindwi, yaravuze ati noneho ibyo kurya bimaze guhunikwa. Bene data n'abashiki bacu bakundwa, quand nous observons l'harmonie divine, iyo turebye uburyo ibintu by'Imana bigenda ku murongo, turebe nanone du temps de Moïse, mu gihe cya Mose no mu gihe cya Yosuwa. Moïse avait un mandat particulier. Mose yari afite ubukozi bw'umwihariko De rassembler le peuple bwo guteranya ubwoko et de dire à Pharaon, no kubwira Farawo, laisse sortir mon peuple. akavuga ati reka ubwoko bwanjye busohoke. C'est ainsi que le Seigneur l'avait dit. Uko niko Uwiteka yari yavuze. Laisse sortir mon peuple. Reka ubwoko bwanjye busohoke. Et c'est ainsi que l'exode a eu lieu. Uko niko no kuva kwabashije kubaho. Le sang de l'agneau a été appliqué sur les linteaux des portes. Amaraso y'umwana w'intama yasizwe ku nkomanizo z'imiryango, maze Uwiteka aravuga ati ubwo nzabona amaraso nzanyuraho mbazigame. Et ensuite, noneho nyuma par la mer mu nyanja rouge ils sont passés. banyuze mu nyanja itukura. Et c'est ainsi ni nako bimeze, nibwo buryo amazi, un mur à droite, un autre à gauche. amazi yakoze ibikuta, kimwe ibumoso ikindi buryo, maze ubwoko bw'Isirayeli à sec est passé par la mer rouge. butambuka mu nyanja itukura nk'ahumutse. Dieu ferait un chemin. Imana yaciye inzira là où il y a même pas de chemin. Imana yabashe guca inzira n'ahatari hari inzira. Imana yita ku bwoko bwayo et pour son église. kandi yita no ku itorero ryayo. Bien-aimés frères et sœurs, bene data bashiki bacu bakundwa, que Joshua et Josué soient allés et Moïse soit allé sur la montagne de Nebo. maze Mose ajya ku musozi wa Nebo. Il pouvait dire à Josué, nibwo yajyanye na Yosuwa ku musozi wa Nebo, abwira Yosuwa, aramubwira ati Imana yamubwira iti nk'uko nabanye na Mose niko nzabana nawe. Et qu'est-ce qui s'est passé? kandi byagenze bite? Le Jourdain s'est ouvert aussi. Yorodani yabashije no gutanga inzira imbere ya Yosuwa, maze banyuramo nk'ahumutse. Il y a plusieurs années passées, j'étais ensemble avec le frère Detlef. hari imyaka itambutse ndi kumwe na mwene data Detlef. Il connaissait un homme yarazi umuntu qui avait un bureau wari ufite biro à Amman. ahitwa Amani. Noneho twarajyanye aho hantu. Nous avons posé des questions. tubaza ikibazo sur Nebo, il a dit ça c'est pas un problème. kuri Nebo, maze aratubwira ati cyo ntabwo ari ikibazo, dufata taxi tujyayo. C'est ce que nous avons fait. ni iki twakoze? Et nous sommes allés sur la montagne de Nebo. Twagiye ku musozi wa Nebo. Et là-bas, nous avons vu tout. aho ngaho tuhabonera byose. Chaque église là-bas.
buri torero ryose une pièce hariya très primitive, très simple. hari icyumba, buri torero rifite icyumba gisanzwe est en fonctionnement ariko de ces différentes congrégations sur la montagne de Nebo. C'était quelque chose d'important. amatorero yagiye ahubaka ibyumba hariya ku musozi wa Nebo, Il lui avait été ordonné ariko Mose yategetswe kuzamuka uwo musozi, nawe arazamuka maze ariko uwo musozi abona igihugu cy'isezerano, abona Yorodani imbere ye, abona Yeriko iburyo bwe, abona na Yerusalemu imbere ye. Kuri jyewe byambereye ibintu by'umwihariko rwose kubona aho hantu. Nazamuye ibiganza byanjye maze nshimira umwami yuko ngira ubuntu nanone bwo kubona ibyo bintu byose. Imana umwami Imana umwami yisubije umugaragu wayo umuhanuzi, ariko ijambo yahishuye amasezerano yo kwinjira mu by'Imana yadusezeranije byose kuri iki gihe cyacu, ayo ngayo yagumye ari ayacu, kandi twasobanukiwe neza ko twasobanukiwe icyo ibyo bisobanuye igihe Pawulo mu Bagalatiya igice cya 4 umurongo wa 28 yandikaga akavuga ati mwebwe bakundwa bene data, mwebwe muri abana b'isezerano nk'uko Isaka yarari. Ni ikintu cyiza cyane. Celui qui croit wizera isezerano ry'umwimerere wese ryangombwa, kandi iryo sezerano nuko umwami wacu azagaruka, nk'uko muri Yohana igice cya 14 yabidusezeranije. Kandi nanone kandi ibyo ngibyo nabyo bijyanye n'uko kuri yaravuze ati nzaboherereza umuhanuzi Eliya mbere y'uko umunsi ukomeye kandi uteye ubwoba w'Uwiteka uza. Ejo twavuze ku byerekeye umunsi wa nyuma, kandi tuvuga n'uburyo Imana yashyize ibintu byose ku murongo, kuri gahunda. Umunsi umwe imbere y'Imana kuri twebwe biba ari nk'imyaka 1000. Umwami niwe wateguye umugambi we w'agakiza, kandi awushyira no mu bikorwa ku bw'ubuntu bwe, kandi nk'uko buri gihe tugomba kubihamya tubisubiramo rwose, nk'uko Yohana Umubatiza mu gihe cyo kuza kwa mbere kwa Kristo, nk'uko yazanye ubutumwa buturutse ku Mana bwo gutegurira umwami ubwoko buteguwe, ni nako ubungubu, ni nako bimeze ubungubu, bigomba kandi nako bizagenda. Iri jambo rya nyuma ry'ubutumwa ku bwaryo umugeni azategurwa, kandi twarabwiwe tuti musohoke muri bo, mwitandukanye nabo, nanjye nzabakira, kandi muzambera abahungu, muzambera n'abakobwa b'Imana yacu. Kandi nk'uko dushobora no kubisoma, Yerusalemu ya kera ifite umwanya wayo, Yerusalemu nshya nayo ifite umwanya wayo. Nk'uko ku ruhande rumwe Imana yahisemo Yerusalemu ya kera kugira ngo ihashyire Yerusalemu yo gutegeka hano ku isi, niko umwami yashyize Yerusalemu ku musozi, kandi umusozi wa Elayono nawe uzasaduka, maze Yerusalemu izamanuka. Natwe niko nk'itoro ry'isezerano rishya Yohana yabonye ari ku kirwa cy'i Patimosi, abona Yerusalemu nshya.
kandi avuga ko yari iteguwe itunganyijwe itatse imeze nk'uko umugeni ategurirwa umukwe. Umugeni w'umwana w'intama azaba ari muri Yerusalemu nshya. Kandi nk'uko ejo mu kwiga ijambo ry'Imana twabibonye, igihe byose bizaba bisohoye, igihe ubwami bw'imyaka 1000 buzaba busoje, nibwo hazasohora noneho, nibwo hazasohora ibyanditse mu Byahishuwe igice cya 21. Ati noneho mbona ijuru rishya n'isi nshya. Bene data bashiki bacu bakundwa, namwe kandi bakundwa nshuti, ibintu byose ntago bishobora gukomeza nk'uko bimeze uyu munsi kuri iyi si, kandi ibyo turabyumva twese. Ariko itandukaniro noneho, itandukano hagati y'abizera n'abatizera, nk'uko ndetse mu gitabo cy'umuhanuzi Maraki byanditse byahanuwe, nibwo noneho muzabona itandukaniro, muzabona itandukaniro hagati rwose y'abakorera Imana by'ukuri n'abatayikorera. Bene data n'abashiki bacu bakundwa, turizera ko, turizera n'imitima yacu yose ibyo ibyanditswe bivuga, ibyanditswe byera bivuga, kandi twizera ko umwami wacu afite ubwoko bwe hano ku isi, mu moko yose, mu ndimi zose. Kandi reka tubisubiremo yuko abasobanuzi bose basobanura ubu basobanura mu ndimi zitandukanye, batuma ibibwiriza bigera ku bantu bahabwa umugisha, bose bahabwa umugisha. Ndasoma mu Baroma igice cy'umunani, Abaroma igice cy'umunani umurongo wa 28. Tuzi ko du reste que toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Kandi tuzi yuko kubakunda Imana byose bifataniriza hamwe kubazanira ibyiza, qui sont appelés, aribo bahamagawe nk'uko yabigambiriye. Car ceux qu'il a connus d'avance, kuko abo yamenye kera, kuko abo yamenye kera yabatoranirije kera gushushanywa n'ishusho y'umwana wayo, kugira ngo bashushanywe n'ishusho y'umwana wayo, kugira ngo umwana wayo abe imfura muri bene se, abe imfura muri bene se benshi. Ku murongo wa 30, et ceux qu'il a prédestinés, abo yatoranije kera, il les a aussi appelés, yarabahamagaye. Et ceux qu'il a appelés, kandi abo yahamagaye, il les a aussi justifiés. Yarabatsindishirije. Et ceux qu'il a justifiés, nabo il les yatsindishirije, a aussi glorifiés. yabahaye ubwiza. Il les a aussi glorifiés. Yabahaye ubwiza. Qu'est-ce qui suit de ce verset? Ni iki gikurikiraho kuri uyu murongo bakundwa? Nous pourrions continuer à lire. Twashoboraga gukomeza dusoma. Quelle grâce, mbega ubuntu, quel privilège mbega amahirwe de vivre maintenant yo kubaho muri iki gihe, ndetse kandi rwose atari ukwishyira hejuru cyangwa kwirata, n'imitima yacu rwose kwizera, ndetse nk'abana b'isezerano kugira umugabane ku by'Imana yasezeranyije
kuri iki gihe cyacu. Disons-le avec douleur dans notre cœur. Tubivugane umubabaro mu mitima. La plupart abenshi sans reconnaître ces choses. Abenshi batambuka rwose batamenya ibi ngibi. Hariho abandi bafite ibibwiriza bya Mwendata Branham bakabishyiraho insobanuro zabo bwite bakoresheje imirongo itandukanye y'ibyo Mwendata Branham yavuze. Hari n'abandi, hari ibyerekezo bitandukanye nk'uko tubivuga hagati mu butumwa, ariko oya mureke mbabwire kandi ibingibi bivuge mu buryo bwumvikana. Mu butumwa bw'Imana, mu butumwa Imana yohereje nta byerekezo bitandukanye birimo, ahubwo mu butumwa mu ijambo ry'Imana, mu butumwa bw'Imana harimo inzira imwe, kandi icyo nicyo cyerekezo Imana mu ijambo ryayo yatwohereje. Izindi nsobanuro zose zo ntaho zihuriye n'icy'umwimerere. Buri nsobanuro yose ni ikinyoma gusa, kandi nta kinyoma na kimwe gituruka, nta kinyoma na kimwe gifite inkomoko yacyo mu kuri. Niyo mpamvu ni inshingano yacu rwose yo kubwiriza gusa ijambo ry'igiciro kandi ryera ry'Imana, no guhamiriza icyo ijambo ry'Imana rivuga. Kandi ibyo bikwiye kuvugwa bigasubirwamo yuko muri iyi myaka ya nyuma nibyo koko twabonye uburyo tekinike yateye imbere, uburyo rwose uyu munsi mu isi yose bashobora gukurikira. Mutekereze, mu kanya naberetse ifoto y'ibibwiriza bya Mwendata Branham, ariko hano mberetse muri laptop yanjye ibibwiriza byose 1200 bya Mwendata Branham biri hano muri tablet yanjye, byose birimo. Ninde wari kubitekereza ibintu nk'ibyo? Ninde wari kubasha kubitekereza mu myaka 10 cyangwa 20 ishize yuko ibyo ngibyo umuntu ashobora kubigira muri appareil imwe? Ariko uyu munsi birashoboka. Uko niko dufite amahirwe akomeye cyane yuko twagira ubuntu bwo gutwara buno butumwa bwa nyuma kandi bwera, kandi n'ijambo ry'Imana ryera, kandi dufite ijambo ryayo, kandi turitwaye mu bwoba no gutinya, kandi turaryizera n'umutima wose nk'uko twabivuze ejo tukabisubiramo. Umwami wacu yaravuze ati, ubeshe ukuri, ijambo ryawe niryo kuri. Kandi bakundwa bene data na bashiki bacu, ndatekereza ko nta muntu n'umwe uri muri twe ufite ikibazo ku byerekeye kwizera ijambo ry'Imana, ahubwo n'umutima ubohotse dushobora kwizera buri jambo ryose ry'Imana. Icyo gihe cyonyine iyo twizeye ijambo ry'Imana nibwo tuzabasha kurihishurirwa ku bw'ubuntu bw'Imana. Kutizera no kutumvira ni ibintu bigendana rwose, ni ibintu bigendana kandi biteye ubwoba kuri iyi si. Kwizera no kumvira ni ibintu bibiri bigendana kandi by'umugisha bishobora kuboneka kuri iyi si. Niyo mpamvu twagarutse ku kwizera k'umwimerere. Twagira ubuntu bwo kwizera nk'uko ibyanditswe nabyo bivuga. Twasohotse mu kutizera no mu kutumvira, twasohotse mu nsobanuro z'abantu, kandi twejejwe n'ijambo ry'ukuri. Kandi tugomba rwose buri gihe kujya tubivuga tukabisubiramo. Bene data bashiki bacu bakundwa, yuko n'umutima wacu wose twaremeye, twakiriye icyo Imana yaduhereye muri Kristo umwami wacu
hier dans Romains, nk'uko ejo mu Baroma igice cy'umunani twasomye cyangwa se uyu munsi ceux qu'il a appelés, abo yahamagaye yarabejeje kandi abo yatoranyije yabahaye ubwiza yamaze no kubaha ubwiza kugeza ubwo tuzabona umwami wacu n'umukiza kandi dusa nawe, maze we nk'imfura, we imfura muri bene se benshi, kandi we n'imfura muri bene se benshi, kandi ibyo twabyakiriye tunabyemera mu kwizera. Nk'uko umukiza wacu igihe yari yambaye umubiri w'inyama yaje, nk'uko umwari Mariya yatwikiriwe agatwikirwa n'igicucu cy'umwuka wera, maze akakira ijambo ry'Imana, maze akabwirwa ati uzavuka kuri wowe azitwa umwana w'Imana. We umwami w'ubwiza, ari we watumye ibintu byose bibaho akoresheje ijambo rye rirema, we uhereye ku itangiriro, kandi kinezeza buri gihe n'umutima wanjye wose. Kandi rwose iyo ahanditse ngo mbere na mbere, ntabwo ari mu iteka. Mu iteka Imana umwami yari atwikiriwe kandi yari atuye mu mucyo, yari atuye mu mucyo udashobora kwegerwa n'umuntu uwo ari we wese, kandi nta muntu n'umwe ugeze amubona icyo gihe. ariko mbere na mbere kwitangira nibwo noneho Imana yasohotse mu iteka maze yinjira mu bihe, kandi icyo gihe yari Uwiteka. noneho nk'Uwiteka yari muri iyo shusho nk'Uwiteka, maze ahamagara ibintu byose kugira ngo bibeho. Niwe wahamagaye ibintu byose kugira ngo bibashe kubaho. Ni nawe kandi waje kuri twe yambaye umubiri w'inyama, yambaye umubiri w'abantu, maze yishyiraho amakosa yacu yose, yishyiraho ibyaha byacu byose, yishyiraho kutumvira kwacu, maze arabyikorera, maze ibyo byose abijyana ku musaraba. Aho ngaho dushobora rwose n'imitima yacu kubwiriza gucungurwa kuzuye, ndetse tukabasha no kugenderamo by'umwihariko buri wese ku giti cye. Bene data bacu bakundwa, tutishyize hejuru, tutirase, rwose dukwiye kubivuga. Tumeze nko mu minsi ya Eliya, kandi mu Baroma igice cya 11 haranditse ngo, ndetse no mu gihe cyacu Imana umwami afite abo yisigarije badashobora gupfukamira Bayali, badashobora gupfukama imbere y'idini, badashobora gupfukama imbere y'umuntu, badashobora gupfukamira imbere y'insobanuro z'abantu, ahubwo bapfukama gusa imbere y'Imana umwami. Kandi niwe wenyine duha ishimwe n'icyubahiro, kuko niwe wakoze ibikomeye muri twe. Amen. Niwe ariko umuntu wese utambuka agasuzugura isezerano ry'iki gihe, agasuzugura ijambo, ndashaka kubivuga mu buryo bwumvikana, ndetse no kubizera bose, itorero cyangwa umuntu, nta muntu n'umwe wagukura mu kwizera, cyangwa se une première résurrection et il y a une deuxième résurrection. Hariho kuzuka kwa mbere no kuzuka kwa kabiri. Mu muzuko wa mbere, ce seront seulement tous ceux-là ni babandi gusa, babandi bazagira umugabane mu kuzamurwa. Ils prendront pas la première résurrection. Abazagira umugabane mu kuzuka kwa mbere, ils sortiront des sépulcres, bazasohoka mu bituro byabo, maze natwe bazaba bakiriho, nous serons ensemble avec kwese hamwe nabo tuzamuranwe nabo. Mais ariko
bariya bose n'étaient pas prêts batazasangwa biteguye vont ressusciter lors de la deuxième résurrection. bazazuka ku gihe cy'umuzuko wa kabiri Dans nk'uko l'Apocalypse nous le lisons, mu byahishuwe tubisoma des livres ont été ouverts, kandi icyo gihe ibitabo byarafunguwe imbere y'intebe yera imbere y'intebe yera maze Uwiteka umwami appellera à rendre compte. azabahamagara buri wese gusubiza ku bimwerekeye kandi aho haranditse ngo abatarabonetse amazina yabo mu gitabo cy'ubugingo Encore lors de la deuxième résurrection, nanone mu gihe cyo kuzuka kwa kabiri devant le trône blanc, imbere y'intebe yera ceux bose qui ont par la foi bose reçu la vie éternelle abakiriye ubugingo buhoraho binyuze mu kwizera Yesu Kristo et vivront éternellement. bazabaho iteka ryose ariko À la première résurrection, muzuko wa mbere seulement umuzuko wa mbere gusa hazaboneka gusa umugeni tous ceux qui auront été transformés abazaba barahinduwe bagashushanywa n'ishusho y'umwana w'Imana abo bonyine nibo umugeni wa Kristo nibo bazaboneka ku muzuko wa mbere kubwo kuzamurwa. Niyo mpamvu Mwene Branham yoherejwe afite ubutumwa, ntabwo ari ubutumwa a été prêché devant le trône blanc. Ntabwo ari ubutumwa bwabwirijwe imbere y'intebe yera. Ntabwo ari ubutumwa bubwirizwa kubwo bazaboneka imbere y'intebe yera gusa, ahubwo ni ubutumwa bubwirizwa uyu munsi kubwo bazagira umugabane mu muzuko wa mbere, kubwo bazahindurwa, kubwo bazahindurwa, kubwo bazaboneka mu munsi mukuru w'umwana w'intama, bazaboneka muri Yerusalemu nshya. Ibyo ni ugutoranywa, ibyo ni ubuntu bw'Imana. Bene data bashiki bacu, kandi turashima umwami kubw'ibyo. Reka turebe nanone twihuse n'est-ce pas le paysage religieux. Nous savons mu byerekeye amadini tuzi ko depuis 1949 uhereye mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo ine n'icyenda connaît ce qui se passe nzi ibibera mu isi y'abapantekote mu buryo mpuzamahanga. Nzi n'ibibera mu uhereye mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo ine n'icyenda, kandi nabaye mu manama atandukanye, ndetse mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu nagomba kuba utegura igiterane cya Tommy Osborne, kubera ko icyo gihe Tommy Osborne yari umubwirizabutumwa ukomeye uzwi mu buryo mpuzamahanga. Yagiye gukora ingendo nyinshi muri Afurika yitwa izahabu y'umukara, kandi ayo mafilime yagiye yerekanwa. Abantu benshi ibihumbi bazaga mu materaniro ye, ndetse hari n'inama ikomeye yagomba kuba, igiterane gikomeye cyagomba kubera i Krefeld, cyagomba kubera muri stade. Stade yari yuzuye cyane. Noneho arambwira ati, ushobora kuba ari wowe untegurira ibiterane hano mu Burayi. Ben data, sinzi niba mushobora kubyemera cyangwa ntimubyemere. Umwami n'ijwi rikomeye yambwiye ijambo mu ijwi ryumvikana, arambwira ati, mugaragu wanjye. Osborne yari yaje muri limuzini ye akazi wanjye, ni muri metero nka 800 uvuye hano. Araza, muzi icyabaye nk'uko muri kumva ijwi ryanjye hano. Numva ijwi rivuga riti, mugaragu wanjye, ntugurishe uburenganzira bwawe bw'ubupfura. Noneho iryo jwi rinyinjiramo rwose kugeza nko mu magufwa. Ntabwo muzi icyo nagombye gukora. Ntabwo nagombaga kwemera ibyo nasabwaga. Noneho ndavuga nti, uhereye ku itangira
uhereye mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo ine nari nzi iyi si y'amadini, nabanye na Duplessis, ndasobanuye na Dr. Lindsay wanditse igitabo kivuga ngo William Branham, umuhanuzi woherejwe n'Imana. Imana yampaye amahirwe akomeye cyane i Oklahoma muri Amerika, muri University ya Oral Robert nariyo. Imana yangira ubuntu bwo kubona ibyo byose no kubona ibiberayo byose no kubona ibyo byose, kandi nanone uko niko ntekereza gutoranywa kwiza cyane. Kuba tutarakurikiye ibikorwa by'abantu ibyo ari byo byose, ariko tukaba twagira ubuntu imbere y'Imana kugira ngo tubashe kwemera no kwizera ibyo Umwami yateguriye iki gihe cyacu. Kandi mushobora ku mabande kasete ya mwene Data Branham kumva ibibwiriza bye kugeza mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo itandatu na gatatu kugeza no gufungurwa kw'ibimenyetso. Bene Data se tenaient encore avec leurs portes ouvertes dans les différentes congrégations pentecôtistes. Nari ndi imbere y'abapentekote batandukanye, mfunguye imiryango, ariko nyuma yo gufungurwa kw'ibimenyetso iyo miryango yarafunzwe. Imana yafunguye umuryango mushya, noneho abanyamadini banga kongera kwakira mwene Data Branham, ndetse na Damas Shakarian wari ukimufungura umuryango. Ariko mwene Data Branham ntabwo yari akibashije kujya mu mijyi itandukanye no kubwirizayo. Reka tuvuge muri make ibyo twumvise uyu munsi. Ibyo kurya by'umwuka byarahunitswe, noneho nyuma yaho Imana yisubije umugaragu wayo umuhanuzi. We nawe kandi yagiriye ubuntu imbere y'Imana bwo kurunguruka hakurya mu bwiza. Akiri muzima yajyanywe muri paradizo, maze abona abantu badashobora kubarika, abona abakiri batoya, abakiri abasore, maze ahabwa inshingano yo kuzana ijambo ry'Imana ndetse no kuvuga ibintu bidasanzwe rwose. Yagize ubuhamya bukomeye mu gihe cy'ubukozi bwe. Rwose bigaragara ko atari umuntu ufite gahunda ze bwite nk'uko abandi bameze, ahubwo yari umuntu watumwe n'Imana, afite ubutumwa buturutse ku Mana ku bw'aka gace k'igihe. Niyo mpamvu bakundwa bene Data bashiki bacu, mu mutima wanjye ibyo ngibyo birushaho gukurira muri jye, kandi birushaho kunezeza mu mutima ku buryo ntabasha kubivuga. Nshobora kuvuga nti ubu ngubu nshobora kuvuga nti Mwami, noneho reka umugaragu yigendera amahoro, kubera ko amaso yanjye yabonye gusohora kw'ibyo wateguriye iki gice cy'igihe turimo. Niyo mpamvu dushobora rwose gushima Imana ku bw'ibyo. Imana yayisubije muri Data Branham nk'uko yatwaye Mose, ariko noneho nyuma ibintu byagenze mu kuri, amasezerano yahindutse ukuri nk'uko byabaye mu gihe cya Yosuwa. Ubwoko bw'Imana bwabashe gukandagiza ibirenge ku butaka bw'amasezerano, babasha noneho guhabwa neza iby'Imana yabasezeranije. Uyu munsi ibyabwirijwe mu bibwiriza, ubu ngubu mu kwizera noneho dushobora guhagarara tugashyikira amasezerano ari muri ibyo bibwiriza, tukayubakaho, tukayabona, tuyagenderamo. Umuhamagaro wo gusohoka, gutandukana, kwitegura, imigendere yose n'intambwe z'agakiza, kwezwa mu maraso y'Umwana w'Intama,
kwezwa kuzuye binyuze mu ijambo ry'Imana. Ndetse nyuma yaho nifuzaga no kuvuga n'ijwi ryumvikana nk'uko Pawulo yabwiye Timoteyo ku gice cya 4 mu gice cya 4 umurongo wa 7 aramubwira ati narwanye intambara nziza, narangije urugendo, narinze ibyo kwizera. Umwami wacu ashimwe kandi ahimbazwe. Ntabwo ari rimwe gusa, nta na rimwe nigeze nyerera mu gukiranirwa, ahubwo rwose nta n'igikomere na kimwe narinze ibyo kwizera. Ntanyereye na gato, narinze kwizera. Umurongo wa 8, ibisigaye mbikiwe ikamba ryo gukiranuka, iryo umwami wacu umucamanza utabera azampa kuri urya munsi. Nyamara si jye jyenyine, ahubwo ni ku abakunze kuzaboneka kwe bose. Bene data bashiki bacu bakundwa, tunezezwe rwose no kugaruka ku mwami wacu. Ese turanezerewe yuko umwami wacu aje vuba, kandi ko dutegereje kugaruka kwe muri iki gihe cyacu. Ntabwo ari Pawulo gusa, n'abagaragu b'Imana bo bazahabwa ikamba, nk'uko intumwa yabivuze hano. Iryo umwami azampa kuri urya munsi, ariko si jye gusa, ahubwo n'abakunze bose kuboneka kwe bose. Mbega ubuntu! Nta ruhare twebwe twabigizemo, nta nubwo twari tubikwiriye, ahubwo ni Imana umwami ku bw'ubuntu bwayo niyo yadutoranije, ku bw'ubuntu bwayo niyo yatumye muri twe habonekamo kwizera, kandi ni ku bw'ubuntu bwayo yadufunguye ubwenge ku bw'ibyanditswe. Nshobora kuvuga nti nanjye ubwanjye nta na rimwe nigeze nshidikanya ku butumwa bw'agakiza, ku butumwa bw'Imana, cyangwa se ku itegeko ry'Imana. Nta nshuro n'imwe, nta na rimwe nigeze nshidikanya kuri ubukozi. Nshobora kuvuga nka Pawulo, ntacyo nishinja, nkavuga nti narinze ibyo kwizera. Nta na rimwe nigeze nca ku ruhande, ariko ndi umuntu, ariko nta mbaraga zanjye nashyizeho, ahubwo ndashima Imana ku bw'ibyo n'umutima wanjye wose, ku bw'ibyo yakoze n'ibyo yasezeranije, n'uburyo Pawulo nanone uburyo akomeza muri Timoteyo wa mbere yandikiye Timoteyo. Nanone ndashima Imana ku murongo wa 12, igice cya mbere umurongo wa 12 aravuga ati, ndashimira Yesu Kristo umwami wacu wambashishije yuko yatekereje ko ndi uwo kwizerwa akangabira umurimo we. Byose ni kubw'ubuntu. Umuhamagaro, gutoranywa, byose ni kubw'ubuntu. Uko niko dushaka kubwo gusoza gushima Imana, tuvuga tuti Imana ishimwe, kubera ko twagira ubuntu bukomeye imbere yayo, ku buryo tubasha kwizera nk'uko ibyanditswe bivuga. Nanone tuvuge muri make, uwizera wenyine uyu munsi, uwizera gusa yuko kuri wabandi bizera ko Imana yohereje mwene data Branham afite ubutumwa bw'Imana bubanziriza kuza kwa Kristo, kandi nk'uko yabwiwe akabwirwa ati ubutumwa buzagenda bugere ku isi yose bubanzirize
mbere yo kugaruka kwa Kristo. Ko niko dushobora kuvuga nanone dushingiye ku byanditswe yuko ibyanditswe bisohoye imbere y'amaso yacu, kuko ni isezerano rijyanye n'ibyanditswe. Mu byanditswe mureke mbivuge kubwo gusoza, umwami wacu azahabwa ku ngororano z'abahanuzi. Bene data bacu bakundwa, twabonye intumwa n'abizera bo mu bisekuru birindwi by'itorero, kandi nk'abanesheje bazabona umugabane mu kuzamurwa ndetse no ku bukwe bw'umwana w'intama, maze twese hamwe tuzabana n'umwami wacu, hamwe n'abagaragu bose b'Imana, hamwe n'abahanuzi bose b'Imana. Twese hamwe tuzambikwa amakamba, kandi tuzashyira umwami wacu ishimwe no guhimbazwa kubwo ubuntu yatugiriye. Twagira ubuntu bukomeye bwo kumenya ibyo umwami yateguye kubw'iki gihe cyacu, ndetse no mu mitima yacu rwose tukagira ubuntu bwo kwakira no kwizera ibyo byose. Abantu bose mu moko yose n'indimi zose, abari mu isi mwese, muhabwe umugisha. Kandi nk'uko ejo twabivuze nanone muri ubwo buryo, yuko tuzongera kubasha guterana ubwo igihe kizaba kibyemeye, kandi noneho twese hamwe tuzashyikira gutunganywa kwacu. Umwami wacu ashimwe iteka ryose. Umwami wacu ashimwe mu izina ryera rya Yesu Kristo. Amen. Dushime umwami twese hamwe. Data wa twese uri mu ijuru, n'imitima yacu yose turagushimiye mwami. Tugushimiye kubw'uyu munsi, turagushimiye, ngushimiye kubw'ijambo ryawe, yuko mu moko yose, mu ndimi, ijambo ryawe ribasha kugeraho rigasobanurwa rikagera kuri buri wese, n'abari mu ngo, n'abari mu bihugu bitandukanye. Utanga umugisha kuri bose, uha umugisha abasobanura bose, uha umugisha bose, uha umugisha bose abizera ijambo ryawe bakizera ubutumwa bwa nyuma, bakaba barahamagariwe gusohoka, bagatandukanywa, bagategurwa. Ndagushimira mwami yuko wateguye, yuko waduteguriye kugira umugabane mu muzuko wa mbere. Turagushimira mwami. Ndagushimira kubw'ijambo ryawe ryera ryanditswemo ngo hahirwa kandi bafite umugisha abafite umugabane mu muzuko wa mbere. Uha umugisha umukumbi wawe wacungujwe amaraso y'umwana w'intama. Uha umugisha ubwoko bwawe, uduha umugisha kandi ubane natwe twese mu izina ryera rya Yesu Kristo. Amen. Si nos péchés sont comme le croix-masie, ils deviendront nubwo ibyaha byacu byaba bitukura tukutuku, dushobora kwezwa tugasa n'urubura rwera, rouge comme la poutre, umutuku nk'amaraso. Si vos péchés sont comme le croix-mazie, ils deviendront blancs comme la neige. Nubwo ibyaha byanyu byaba bitukura tukutuku, imitima yanyu ishobora kwezwa nk'urubura cyangwa ubwoya bw'intama bwera, nk'urubura. Umva ijwi, umva ijwi rihamagara. Uhindukirire Imana, garuka ku Mana. Umva ijwi rihamagara, garuka ku Mana, kuko
Il est plein de miséricorde. ni Imana y'inyembabazi iri Sa kuguhamagara. miséricorde est grande. Turn to Écoutez la God. voix. Garukira Imana, Écoutez la voix Turn to umva ijwi qui appelle. rihamagara. He forgives trespasses. Urababarirwa gukiranirwa And does kwawe, not remember sin anymore. kandi ibyaha byawe ntibizongera kwibukwa ukundi. He forgives trespasses. Ibyaha byawe no gukiranirwa Does not bizibagirana, remember sin anymore. ntabwo bizongera kwibukwa ukundi. Come to him, Ngwino kuri we, ye who are labor and are heavy laden. niwe ugukuraho imitwaro yawe yose. With him there's rest. Kuri we hari ikiruhuko. He forgives trespasses. Arakubabarira gukiranirwa kose, He forgives trespasses aragukubabarira gukiranirwa kose, and does not remember sin anymore. kandi ibyaha byawe ntibizongera kwibukwa ukundi. And does not remember sin anymore. Ibyaha byawe ntibizongera kwibukwa ukundi.